yagenze neza cyane gahunda yo guteranya abanyempano mu kumurika imideri. Iki ni igikorwa cyari cyateguwe na sosiyete yitwa Ipest Mode Management iyobowe na Kabano Franco, aho bakoraga igikorwa cyo guteranya abanyamideri bazajya bamurika imideri binyuze muri company yitwa Ipest Mode Management. Ikanizire ko turi kumwe. This is AB Press, the full of updates. Komeza no gukora subscribe. Muri iki gikorwa cyo guhitamo abanyamideri cyabaye uyu munsi ku itariki 20/2024 kacyabereye Kibagabaga ahitwa Sand Art Hub. Kikaba cyari cyahuje abanyamideri baturutse mu bihugu bitandukanye byo mu karere k'Iburasirazuba, turavuga nk'u Rwanda, u Burundi, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse na Sudani y'Epfo. Aha ngaha barimo bapima uburebure, akaba ari imwe muri kondisiyo zagenderwagaho kugira ngo baturanye abanyamideri ndetse barebe sitaye yabo, imyaka yabo ndetse n'impano bagiye bafite mu kumurika imideri. Bimwe mu byagenderwagaho rero mu gutoranya aba bantu menye impano bagombaga kugaragaza impano yabo mu kumurika imideri, hari harimo uburebure bwabo, gutambuka neza, ingano, isura ndetse n'ikigero cy'imyaka. Iki gikorwa rero cyari cyitabirimo n'abantu basaga 200, mu gihe bari bakenewe bari 14. Ariko umuyobozi w'iyi kampani Kabano Franco yavuze ko bateguye gukorana n'abo 14, ariko akaba haziyongeyeho n'abandi 18 nibabasha kunanuka, bose mwe bakaza bari nka 32. Aba banyempano rero bamaze kugaragaza impano zabo, bakaba babashije kubahitamo, bakaba igikorwa kigiye gukurikiraho ari ukubatoza ndetse nyuma yaho bakazabashakira kampani zikomeye bazajya bakorana nazo muri iyi gahunda ijyanye no kumurika imideri, ku buryo bazisanga muri za Paris Fashion Week, Milan Fashion Week, London Fashion Week na New York Fashion Week, bikazabafasha mu kwiteza imbere no kubateza imbere bakamenyekana ku rwego mpuzamahanga. Umuyobozi w'iyi kampani witwa Kabano Franco yavuze ko yaherukaga igikorwa nk'iki ngiki cyo gutoranya abanyamideri mbere y'icyorezo cya COVID, akaba ari igikorwa cyiza rero yakoze, aho yabashije kongera kuzamura impano nshyashya mu kujyanye no kumurika imideri. Abanyempano bakaba bishimiye cyane iki gikorwa kuba babashije gutsinda, ndetse akaba ari umwanya wabo mwiza wo kugaragaza impano zabo ndetse no kwiteza imbere. This is AB Press, the full of update. Izere ko turi kumwe kandi turakomeza kubana.